Yewe, amafaranga yanjye! Yewe, mujura, mujura! Ariko mwana we! Ni cy'abanyarwanda, umudugudu wanjye baracyarwana. Murekere. Arimo kumbeshya. Njye n'amafaranga mufitiye, ariko. Wewe, ibyo mafaranga ntabwo ubyemera ko Nta mafaranga natwaye. Terura kwishyira hariya. Ase murataka, ariko se ubutabera buriye ko njye, ariko mana. Genda shaka uko byagenze. Umva, genda shaka amafaranga yanjye. Amafaranga amaze iminsi nyirukanka nyakorera, uri kumva? Amafaranga aravuna, uri kumva? Uzi imisarane y'abantu nacukuye njyewe. Uretse mpamagare ushinzwe umutekano, turabisubiramo iyo imbwa yageze ku kagari. Njyewe ndashaka amafaranga yanjye. Arama amafaranga yanjye. Halo? Ndagushaka, nyaruka ahangaha unsange hano mu kagari, aho hafi y'akagari uhasange. Tebuka, tebuka, hano hari ikibazo kivutse. Iki ni igisambo. Iki ni igisambo. Arambeshyera, urumva? Ntabwo bakubeshyera, n'ubusanzwe ubushize se bakuzanye ku kagari. N'uyu mupira si uwawe. Umupira ni uwanjye. Umupira ni uwa Mulisa. N'uyu mupira ni uwa Mulisa, si uwawe. Amafaranga urayafite? Nta mafaranga ye natwaye rwose. Amafaranga ntabwo uyafite? Nta mafaranga mfite n'ubu ngubu. Ngiye sinzi ahubwo impamvu arimo kunkurikirana cyane. Ariko ubundi wowe, amafaranga urayafite? Amafaranga urayafite? Ariko ugenda kubwira nta mafaranga, nta mafaranga natwaye. Oya, yatange, yatange. Ukubita inzererezi. Ndabyemera, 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 ndabyemera. Ngaho yazana. Ntagire vuba. Ngaho noneho dore amafaranga y'ikigani muyatwaye.